clesita kuzwaho avanze tugeze ku wa kabiri tariki cumi na gatandatu z'ukwezi kwa munani twari duhimbaje umunsi mwiza wa somusiyo nk'umubyeyi wicaye amarira rwose yagaragaje ko adashobora guterana abantu bose bamwiyambaza uko haboneka bake bamurwanya niko imbaga yaba gukunda gukundira umubyeyi irindi irushaho kwiyongera amasomo rero tuzirikana kuri uyu munsi wa kabiri tariki cumi na gatandatu ibitaro cy'umuhano uzeze kiyeri mu kuyo n'umunarire kugeza ku icumi na rivanjiri ni kwa matayo cumi n'icyenda mirongo itatu muri ivanjiri ya matayo iyo uzaratangira atubwira ngo biragoye biragoye kugira ngo umukungu yinjire mu ngoma yijuru ati rwose byoroheye ingamira yagucamo mu mwenge w'urushinge kurusha uko byoroheye umukungu kwinjira mu ngoma y'ijoro umukungu uvugwa ahangaha ni wa wundi ugundira ibintu akabisimbuza imana ariko ntibinagarukire ahongaho akanasuzugura abantu kugeza n'ubwo yumva ko imana ndetse ari we mwana kigira ikigirirwa mwana kubera ko abona akira bose bakasama abona avuga bose bagaseka cyangwa bagakoma amashyi urabona ko babaye igihangagiro kidasanzwe uwo mukungu rero ntabwo bimugora ni uko icyaha cyo kwikuza gituma umuntu yumva nta wundi muntu cyangwa nta kindi gishobora kuba kiri hejuru ye kuko yumva yo nyine yagize ikigirirwa mwana nicyo kibwirwa iyo mu cy'igikomangoma kitiri mu isomo rya mbere mita kizmzezikera bibiri na makumyabiri n'umunani amagambo aremereye cyane mu by'ukuri atubwirwa natwe uno munsi ariko cyane cyane abwirwa ibikomangoma byo muri iyi si iyo byitwara nk'uyu nguyu wo muri tiri harimo amagambo ateye ubwoba umuntu yasoma ukumva ari ay'uno munsi ari uyu munsi rwose ubwo rero umwami w'itiri arabwira ko nyagasani nyagasana amaze kumukuraho amaboko ndetse ko agiye kumurimbura ati kubera iki rero ati kubera ko umutima wawe wirase ukaba waravuze ngo ni imana mu nyanja rwagati ati bigize umuhanga utambutse daneri dore ko ngo nta banga ujye wiyoberwa ngo kubera ko ubuhanga n'ubwenge ufite wagwije umutungo zahabona za feza ubihunika ahantu ngo hizewe cyane ngo kubera ko ubakwa ubwenge bwawe n'ubucuruzi byatumye wongera umutungo wawe maze ubukire bwawe butere umutima wawe kwikuza niyo mpamvu rero imana ngo igamije guhana uyu mwami witiri ariko niyo mpamvu imana iri kutubwira ngo n'ab'iki gihe batekereza ko imana itabaho cyangwa bakumva aribo bahindutse imana bakarunda imitungo n'ibindi byose bakibwira ko ibyongibyo mbega byo bizabarengera nyagasano aravuze ngo kuko ujyanije n'imana ngiye kuguteza abanyamahanga n'ababisha kurusha abandi ntibazakure inkota barwanye ubwo buhangange bwawe icyoherero cyawe bagihindanye umuntu udashobora guha agaciro imana wese nuko arangiza arangiza nk'icyo cyoherero cy'igihindanijwe ndetse akanahita yibagirana rwose wenda bakajya bamwibuka bamuvuma kubera ko ibi yakoze ariko bigatuma nyine bimpamvu yuko nyine uwo muntu mu by'ukuri imana ngo imana ihoho rero uzi niko umunyarwanda yabuze nk'ariko hari n'ikindi kibyikora ni uko mu bibi umuntu ari gukora cyane cyane iyo arenganya abaturage cyangwa arenganya abakiriya bugufi cyangwa abitwa abandi muri ibyo bihavumukamo umuvumo kandi umuvumo ibyago ni uko ugera no ku nzirakarengane ndetse niba n'ibyo wenda ariko nibura nabo bakaba wenda bararebereye gusa bikaba bishobora kubagiraho ingaruka kugira ngo rero ibiyembe bishobore kubitsinda kuko kwirundiraho ibintu kubyihambiraho ubugugu n'ibindi byose bisa nk'ibyanditse mu marangamutima yacu byatumye n'intumwa za ejo zigira ikibazo ni byiza maze kuvugaho amagambo ati byoroheye ingami kwinjira mu mwenge w'urushinge ndetse mwa wari uko bimeze ninde uzarohoka niba wari uko bimeze ninde ubasha kurokoka rero udafite umutima wo kwifuza kurunda ibintu udafite umutima wo kwifuza ko yakwambara udafite umutima wo kumva ko yariye wajya uvugwa ndetse akirata no kubanya udafite umutima wo kumva rwose ko ya icyo gishoko cyo ku cyo kubi cyambare cyo gukomera cyo kumenyekana ugeze rero arabasubiza amagambo ariko utubwira natwe uno munsi ku bantu ntibishoboka ngo ku bantu nta n'umwe ushobora kwikiza ariko ku manana byose birashoboka ni ukuvanga umuti udutsindira ukikuza umuti ushobora kurengera ibikomangoma by'isi cyane cyane ibyashyize imana ku ruhande ni uguca bugufi bikakira imana mu mutima wabo umutwe ushobora kudutsindira ukwikuza kuturimo ukadutsindira iriya ry'ibintu n'ibiki byose ni uguca bugufi tukakira imana kuko imana yishobora byose imana ibabarira byose imana yakira byose gutyo usabwa ngewe nawe ni uko duca bugufi tukarushaho kwegera izo mpuwe z'imana ubwo buntu bw'imana hano hakunze kuvuga ikibazo imana iki tuzakura tuzakuramo iki kuba twarakurikiye imana iki kibazo nicyo kibazo peter abageze atese twashyize byose kuko tuzazi bizatugendekera bite kwa kuri muri ashobora kuvuga atekwa se ubundi bwoko bwo kwemera imana bimaze iki abizi bariho tuyanditse ko tubona abantu hemere imana barwara abantu hemere imana twabona wenda no gupfa bizamo abantu n'abaki ugasanga bari nk'abakinnyi bari nk'abatinnyi kwemera imana y'imasi utekereza gutyo nyine ameze nk'uriya mwami witiri ni uko atekereza ko icyubahiro cy'umuntu kigarukira muri iyi si nyamara muri isi mu mbere baratubwira amagambo aremereye cyane ati wigize ikigirwa amana ntugubako kuri igihangange ariko uri umuntu usanzwe naburi umuntu ushobora gupfa nta kindi ntoya da nturimana ahubwo uri umuntu ndetse mu maboko yaba azagusogota tekereza amagambo nk'ayo ngayo muhanuze kubwira ubwirankwa mbisi bitiri ariko noneho bigasa nk'ibituganaho uratekereza kuri uri umuntu uburyo witerera hejuru wumva wakandagira abantu bose wumva aho utahantu hose waba ukomera amashyi cyangwa ukumva nyine watangiye kuzamuha uratekereza ko uri umuntu kandi ikivuze umuntu kivuga ko akantu gato gusa hashobora guhiruka urapfuye cyangwa kano ibi byose byose bigahinduka umuyonga nawe ugaca bugufi ukaba nk'abandi kumenya rero ko turi abantu ko tutari imana tukamenya rero ko imana ariyo ishobora byose noneho tukanamenya rero ko ari naho hashimishije cyane habi atubwira ngo icyo muzaronga icyo muzaronga ni uko muzaronga ubugingo bwiteka umuntu uri muri iyi si aha ukirenya agasana igeze kirisitu ari kutubwira ngo uzaba yarasize umugore agasiga abana agasiga buri kimwe byose agasiga amazu agasiga n'imirimo y'ibyo byose nawe shikibe ndetse agasigana nyina ati yewe azabihabwa kari ijana azabisigwa inshuro ijana ku ikirenzeho ntabwo ari ibintu gusa azasubizwa ahubwo azaronga n'ubugingo bwiteka ni ukwirinda rwo kurangara twaba tubwira ngo abenshi ba mbere bazaba nyuma abenshi ba nyuma baba bambere ni ukwirinda kurangara n'ubugengo n'amaze gukora ibihagije ntibizakurikiraho imana iza bimpera ubuntu ya ku mugabane wawe igihe kibisi azagarukira ahasangeho ko nawe ukimutegereje rubihe rero tubisabirane dusabire cyane cyane abatuyobora kugira ngo bagire umutima uhora bakubanga atari kuramenye bikwitera hejuru nawe uri umuntu uvanga nawe ushobora gupfa